aherukana hano mu kibuga ari uguterurana abandi toberana byari byiza. Mbere na mbere ndagira ngo mbashimire ko muri mu kazi k'igihugu kandi muri bo mugakora neza. Abatoza tuba twavuganye nabo nubwo buri munsi tutabonana, buri munsi turakurikirana tuba twumva bimeze neza, naho bigaragarira ni ku buryo muba mwitwara ngira ngo icyazanye cya mbere ni ukubashimira. Ubwa mbere tuvuganye kuba mwatsinda, mwahise mujya mu makipe yanyu babahamagara muza mu kazi muritaba muza mufite courage nk'uko bigaragara. Ntabwo umuntu abarebye ntabwo rwose yashidikanya, icyo mufite gishoboka cyose muzagitanga, dukomeze kwitwara neza. Ni ibintu rero mukorera igihugu ngira ngo ni ryo shema rya mbere. Hari abantu benshi cyane bagerageje gukina umupira biranga, na benshi njya mbibabwira nanjye ndimo nihereyemo. Mufite impano ariko mufite impano musangiza igihugu. Buriya hari uwo umuntu agira impano ziba nyinshi, ushobora kuba nko gushushanya abantu babibona bakishima, ariko impano zigira impact ku baturage bose muri rusange. Nk'uko football imeze ngira ngo ni nke murabizi, mukwiye no kujya mugira ishema ry'akazi mukora, ni akazi keza. Nabashimira cyane uburyo mwitwaye umukino ushize, nta nubwo ari n'insinzi gusa, ngira ngo umukino ubanza mwari mwasinzwe ariko twarabonanye ntitwarwana. Ntabwo tuba tuvuga insinzi gusa, imyitwarire, uburyo mwitanga, uburyo mukora, uburyo mwubaha ababayobora, mworoshya n'akazi, ibyo byose iyo bikomatanyije biraza bikabashobora kubyara insinzi. Ikindi turashimira n'amakipe muturukamo, abatoza banyu niho tubavana, mugira hano mukitwara neza. Ariko ngira nk'uko ushize twigeze kubiganiraho, muri bato dufite amahirwe yo kubagira ikipe iri muri kompetisiyo ifite imyaka mufite kandi sinda, ntabwo ari kenshi twabigize. Ariko icyo mbivugira ni uko ngira ngo umuntu yanabubakiraho ashobora kubakira kuri iyi gurupe mugakomeza mukazamukana. Inama z'abatoza, sisiteme bakinisha ntazi, ntimukabisige hano mugiye. Nubwo muba muri mu makarabu yanyu ujye mwibuka ko hari indi karabu mufite, mwite karabu nk'ikintu gihuza abantu benshi, ariko turifuza ko muzagera aho kabisa mukajya mukina mumenyeranye nka clubs. Ziriya kipe duhura nazo z'abanyamahanga inshuro nyinshi hari ibyo baba baragezeho twe tutagezeho, ni nayo mpamvu badusinda. Abantu baba barazamukanye nk'uko turimo tubyifuza. Inyuma yanyu hari abandi, imbere yanyu hari abandi nabo dushima cyane bagerageza, ariko turababonamo ubushobozi n'abandi bagenzi banyu bazagenda bongeramo. Ariko ngira ngo byaba byiza mubaye nka fishbone y'ikipe y'igihugu mu myaka irindwi kandi murabishoboye. Umukino tugiyemo ikipe ya Mali ni ikipe dusanzwe duhura ku myaka itandukanye, ariko ni n'ikipe ngira ngo abatoza banyu babikurikirana, ni ikipe ikunze kwitwara neza ku mikino y'abana bakiri bato ugereranyije na senior teams zabo. Sinzi impamvu hari ibihugu byinshi bimeze bityo, ntabwo ari abantu bakwiye kudukanga, bakwiye kudutera ubwoba. Ngira ngo mwarabibonye football byose birashoboka, ariko nanone ntabwo ari ikipe yo gukeneka. Sinagerageje kubagereranya na Libya ngo ndebe, ariko ni urwego rushobora kuba rudatandukanye cyane. Ariko icyo tureba nimba tugiye gukina match hano, hari uwo twabivuganaga muri aba bayobozi banyu, tugiye guhera match hano sinjya mu bintu byinshi wenda kugira ngo ntabashyiraho pressure, ariko iyo message mbaha niyo ni ukubaha courage, ni ukubabwira ko abanyarwanda bari inyuma, abanyarwanda abaturage bose muri rusange, abayobozi, niyo kipe y'igihugu uyu munsi dufite muri competition. Igihugu cyose ubu ni mwe.
tuzahera hano twitware neza ibindi byambaro turu ntabwo tubivuga ntabwo ari ngombwa ngo ntabwo turabureba imatch ibindi tuzabivuga kundi bitewe nuko muzamwitwaye n'abatoza bafite ikintu wenda bashobora kupanga ku buryo butandukanye ubwo biba bijyanye na message baba nako iyo tubaha message duhera ku nzira baba toza batweretse umuyoboro waho tuganisha tubabwira message yacu ngira ngo ngize hano bambwira ko hari abambwira ko bafite akabazo ngira ngo baraza kwavuga ariko prime yanyu namenye ko mwayibonye sivi niba hari abitaragira ariko prime yaje nimba ari icyo cya prime ariko niba ari ikintu niba mutarayabona ni ikibazo cya banki ariko ko yaje ntibakoshaga kugira icyo atubwira ntacyo birangira ariko nta nubwo ari byiza ko bavanga tubacanga icyo nze amafaranga yaje nawe mutuze mu byize amafaranga yaje kuko nta bindi ntabwo njya mbeshya harimo abahanzi mu bazi uyu mugabo n'abandi mwese ariko ni uko ari we twagira turakurikiza amabwiriza y'abatoza dukurikiza inama tugerageze twitware neza nitunatsindwa ntiducike intege football y'iki gihe abantu barasangira nabonye nta kipe zikindi cyane ariko icyangombwa ni umutima kugera ku munota wayo bashobora no kukigutsindira hano nababwiye ngo tugerageze ntidutsindwe niyo byaba byiza ariko usingira ngo nigutsindwa uzahita mucana rikata agapira karenga umurongo w'izamu ryanyu kuvuga abazamu bacu nk'uko karenga n'umurinzi kina nubwo wagusinda kibe nubwo wagusinda birakomeza ugakina kandi birakunda ndabizi neza ko mufite experience no mu makipe yanyu nubwo mukiri bato experience mufite nzi neza ko mukina mu makipe yagiye yicura ibitego noneho mwebwe ubwanyu ejo bundi mwarabyishye kandi biriya bitego mwasinze njye nta nubwo ari nabyo binshimisha cyane of course ni byiza ko bitagiye mwaba mwakwikarifiye ariko ndashimishwa cyane cyane n'umukino nabo esprit nabo ekipe urayibona ukabona mundi nimukomeza kuriya tuzagera kure muramutse mutitwaye neza ariko mwakiye mwatanze igishoboka cyose ntabwo ndimo mbashyiraho puresha mu murare mudasinziriye abanyarwanda turi kumwe namwe ijana ku ijana nubwo hari ibitagenda neza ariko mwagerageje mwatanze igishoboka cyose